Gakubita amazi kabasenya. I ask you again. Nongere nkubaze. Rank. Izina ryawe iranka, ukorana n'abandi, uri umushinzwe umutekano, urinde? I come as my own emissary, Njye naje niyohereje. a humble brethren of the Ndi sea. umuvandimwe rwose uciye bugufi. Offer. Nanjye ukorera ku nyanja. Storm. Ndaje ngo muncumbikire. Inyanja imeze nabi. Francisco. Captain Francisco Connor niko nitwa, muncumbikire ku kirwa cyanyu. Umugabo dore yazanye n'amato ye, ubwato bunini busiga hirya. Kumbe dore wa mukobwa Lizzie Weston. Mess about. Weston, winyinisha tujyane. Aje kureba chéri ngo bajyane bacike. Umukobwa aratorotse iwabo ngo yijyanire na chéri. Ngeze hano sanga chéri we bamubaza ingoto, chéri we bamubaza ingoto. He! Ni abaturage bo ku kirwa bimereye neza, babyuka bacuranga, nta gitima kibi, yeah. Sasa urebye hirya abona hari umugabo uri kugana. Harbour Master, Harbour Master. look to the headland. Reba hakurya iriya we, reba hakurya iriya. Uyaza kureba, arebye ubona hari ubwato n'abandi bantu bari kugashya baza basatira hano, batazi ngo ni bande. Urebe. Get all people into the church. Abaturage bose bashyire mu rusengero batuye ku kirwa, abaturage bakibibera ku kirwa. Urebe, ndashaka kuzagurikirwa nkabacika nkigendera, kuko ngiye abantu basigaye. Urebe. Heard tale of a mad nkajya njya kwisengera kuko ibyaha byanyu. sea robber, Muri ba bajura bo ku mazi muje guteza intambara. hated enemy of the British Empire. Abatwatatse baba bashaka kuba abanzi b'ubwami bw'Abongereza, nibwo butuyobora. Empire. Ninde wubatse ubwo bwato nako ubwo bwami buhambaye? Barakurura, ni abajura babinjiranye. Them sailors. Them with you. Bari abasare bawe muri kumwe? Unfortunately, they do not share my Bariya bo ntago bazi diporomasi nkanjye nk'uko ndi kukuvugisha neza, bo mbega baza bakubita. Come to settle a debt. Tuje hano kwishyura ideni. The wife. Turashaka umugore wa TB Boden. Mr. said, Mr. Sel. I can't.